Uyu ni umunsi udasanzwe dushimye Imana kandi dufite diyoseze nziza ifite abantu beza rwose nagira ngo ntware akanya abantu babanze bicare kugira ngo duterere Yesu ashimwe nyakubahwa Archbishop nyakubahwa Meya w'akarere ka Nyagatare Meya wa Kayonza ngira ngo asohotsemo nyakubahwa Vice Meya w'akarere ka Gatsibo ba nyakubahwa mwese muri hano mbanze nshime Imana kubera kwidukunda cyane iradukunda cyane kuko nibi hari ibintu bitagurwa amafaranga hari ibintu utavuga ku kindi cyose uvuga ngo ni ubuntu bw'Imana gusa rero turashima Imana ko twebwe aboroheje cyane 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 Imana ijye itugirira neza ikaduha ibihe nk'ibi ikaduha abantu badukunda ikaduha agaciro Imana ishimwe cyane Iyo grace biragoye kubivuga ariko reka ngenekereze gake ndashaka gukoresha umwanya muto icya mbere twabakiriye n'umutima wacu wose murabizi kuva ejo turi kumwe namwe twabanye hano namwe twabakiriye tuguwe neza Imana irabizi ko imitima yacu iguwe neza kuko n'ubundi n'ubusanzwe tukunda kwakira no mu miryango yacu tukunda kwakira ariko dukunda no kubaha kandi abo kubahwa barubahwa noneho by'umwihariko iyo mufite umuyobozi mwiza ubitaho ufite icyerekezo ubaye umugisha ku itorero n'akarusho tuguwe neza rero rwose hari igihe twiye kubitekereza akipisha kuna madamu afite akazi kenshi birabananira bitindamo dusa n'ababishyira ku ruhande tubonye iyo cyasi biba igihe kigufiya ariko Imana idufashe muzongere mubona umwanya muremure nk'iminsi ine cyangwa itanu muyimare muri diyoseze yacu amen rero munyemerere gatoya nshime Imana ko mwabashije kubona uwo mwanya wo kuza kudusura mugasura ahantu hake ariko ibyo mwabashije kubona bike byabanejeje twabishimiye Imana buri ufite umuntu ukuyobora ufite amatsiko kibaza naza biragenda bite biragenda bite azareba iki bizagenda gute iyo ugize umugisha ukabona guwe neza nawe uranezerwa natwe bijya bituma iyo tujye mu maparuwasi bakaduha inka hari ahantu nigeze kujya bampa inka ndanezerwa ngira amarangamutima nka mama Archbishop noneho umukristu umwe aravuga ati yayishimye disi ati yayishimye disi aranezerwa ndeba umutima wa Kristo baba bafite kwishimira ko twe twishima naraje ndasenga mbwira Imana ndavuga ngende iki kubona abantu bahangayika ngo nishime nge ntabwo bisanzwe rero nanjye ubona abasha kubikorera nabikora kandi namwe mwabapasitori mwe bakidikoni mwese mwabakristo namwe mutagira ngo turabikora cyane kubera Archbishop ariko namwe icyo nashobora gukora nagikora kandi murabizi rero ikinezeza umuntu cyose ubashije kugikora jya ugikora mu buzima bwawe ni ikimana dushyira kuri iyi si rero dushimye Imana kandi twabakiriye nagira ngo mbabwire diyoseze yacu hari abantu benshi njya kuba Archbishop bari bafite ubwoba buri wese akambwira bizagenda bite bizagenda bite bizagenda bite bamwe bari bazi ibibazo byabaga bihari hirya no hino nanjye numvaga mfite ubwoba hari umupasitori wacu umwe wigeze kumbwira ati ariko ko mbona ugiye kuba Archbishop nibura wagiye ahandi mu yindi diyoseze yabivugaga undi muntu abyumva aravuga ati umuntu ntabwo gukunda arakwanga ati kuki adashaka ko mubera Archbishop ndamubwira umuntu n'inshuti yanjye hari ibyazi atinya wenda ko nabijyamo ariko ndavuga Imana ni ibi bizi nta kibazo cyose
rero diocese yacu ni nziza ni nziza kandi bishop wacu yakoze imirimo ikomeye legacy niyo twubakiyeho imirimo myinshi bishop Alex yatanye niyo twubakiyeho niyo mpamvu diocese yacu ikomeje n'uyu munsi haleluya haba harabaye ibibazo bi twese natwe uyu munsi birahari haba umva nibindi wenda bizaza nta wavuga ngo ni igitangaza ibibazo iyo bije bivaho ku gihe cyabyo turashima Imana ko hari byinshi byinshi bimaze kuvaho tubibona haleluya ni kubw'imbabazi z'Imana rero si ku bwacu at all muri byo yaravuze ngo singira icyiza nkora ngo nibeshejweho n'ubuntu bw'Imana gusa ayo niyo makuru your grace madam archbishop ba mayors ayo niyo makuru ari muri diocese ya Gahini n'ubuntu bw'Imana really na support muduha your grace abo bakristo babyumve buriya CBSI ni initiative ya his grace CTA ni initiative ya his grace amashuri ya ECD twubatse 10 nangahe kwa support 15 nangahe arya I don't remember hari atanu ya UNICEF bubatse yose hari naya maparuwasi n'amakanisa twagiye dutunganya akora nka ECD 10 nangahe ntabwo nibuka neza imibare ibyo ni initiative ya his grace uyu munsi umushinga uri mukora mu karere ka Gatsibo usapotingwa na Plan Rwanda ni initiative ya his grace hari undi mushinga ushobora kuzaza tugakorana nawo muri uyu mwaka tutangiye nawo ni initiative ya his grace amen yewe ibanga ndarisi ni ukubaha kandi tugakora neza mu mucyo tugacunga ibyo tugomba gucunga mu mucyo n'abantu b'Imana biteguye kudufasha ibihe byose haleluya rero turacyayoboka your grace turacyayoboka rwose mudufashe twe turakora turaba technicien yes I bar umva hari ibintu byinshi Imana igiye idukorera hari insengero zimaze kubakwa ahantu nyinshi ku nkunga za ICM kuri initiative z'amaparuwasi bakiyubakira bakirangiriza hari insengero zimwe bagashaka kubacipisha babona ariko igihe cyari kigufi initiative z'abakirisitu gusa hari urusengero dufite rwa Nyakigando bageze ku rwego rwo gusakara babonye byanze umukirisitu umwe arahaguruka aravuga ati ntimuzajye muri banke ntimuzagira ahandi mujya si miliyoni 12 ndayafashe nyabashye umuntu umunsi umwe aravuga ati icyo tuzasinyira kwa bishop azi wanjye barasinya miliyoni 12 arazibaha barasakara bararangiza nta nyungu haleluya uwo muntu umwe uwo ICM iduha inkunga murabona ku rusengero baduha miliyoni 13 bakaduha igihe bishyura amafaranga mu matranche iyo kanisa yaravuze ati ubwo badusinyiye twabonye inkunga iyo miliyoni 13 mu mezi atatu bari barangije urusengero amafaranga ya ICM yaje bararangije kuri uwo muntu yatanze amabuye amatafari ibintu byose ubwe arangiza ati njye icyo nshaka ni uko bishop aza mu nzu yanjye akansabira umugisha njyayo ndasenga sawa yesu ahimbaye urumva rero imana itugire neza hari abantu baba ari aho ngaho twemeje mu nama y'abakidiko n'abapasita turavuga ngo uyu mwaka tuzashimira abantu baba egzemporari muri diyoseze mu mwaka ushize bakoze imirimo ifatika muri abo uwo muntu ntabwo azabura haleluya nayo umuntu yakora imirimo nk'iyo ngiyo ukamwihorera banyakubaha pastor epa ndabeshya
yes ashimwe rero ibyo ni ibintu bimwe imana igende ikora ukavuga ngo mana urantangaje urantangaje mama yavuze ngo imana izadutungura uyu mwaka nibyo ni bimwe ni bimwe mu bidutungura rero navuga byinshi ariko your grace tura mahoro tuguwe neza ibyo twabonaga bihambaye nk'imisozi imana iragenda ibikuraho ibikuraho uyu munsi ntabwo badufite bwo kwishyura umwenda wa banke dusigaje ntabwo ntabwo badufite bwo kwishyura imishahara abakozi ntabwo njyewe nagiye mbabwira ngo nimunyihanganire nitugera aho tugera nanjye nzamera nk'abandi nitugera aho tugera yo rwose urabyibuka ariko uyu munsi n'ibirarane dufite tuzabivanamo kandi vuba uyu mwaka uzanagira nta kirarane dufite cya provensi Hallelujah. Imana yasezeraniye abayubaha ngo bazaba umutwe ntabwo bazaba umurizo turayubaha ntabwo tuzaba umurizo w'ayandi madiyosezi tuzaba umutwe murabyumva mwa bantu b'imana 20% mugomba kubizirikana ibintu bijyanye n'ibyo tugomba gusabwa uyu mwaka ukwezi kwa gatatu tuzaba twashyira kadumu ndivuze his grace abyumva nimuntu amazi n'akazi kanyu Yes, I am. Amen. Rero turamahoro bantu b'Imana aba bantu mureba baradukunda cyane. Ntabwo ari twe n'ukuri. Ni imbabazi z'Imana n'urukundo mwebwe mugira mwa Kristo. Ati ndeka mbabwira akabanga. Ejo Bishop yaraje ageze hano na Madawu. Barambwira batumva twazamutse umusaza wa Gahini. Tubona urasa neza. Ariko twabonye uri dekore hakurya y'umuhanda hari inka ari dekorasiyo nziza ku musozi batiziranga nka n'izandi n'izanye nzivana hehe n'abakirisitu bamaye haleluya umva nanjye ubu mfite inka iyo grace ndiziranga nka n'iz'abakirisitu baduhaye none n'izindi baduhaye n'uyu munsi nari mukora waraye baduhaye ubuse mana nzakorera imana nta kindi nzakora nzayubaha pe kandi mbabwire mwa bakirisitu Archbishop na madamu bumva nibo bayobozi bacu n'abameya bacu bumva sinzaguhemukire ngo wizirike utya wihambire ngo ntuzavuga uzavuge sinzakora ikintu kigusesereza ngo wicare wizirike ngo manase n'umuntu ukomeye oya ukomeye n'uwiteka uzabimbwire rwose nushaka kuzabibwira n'abayobozi banjye ngaho bibabwiye mu byumve kuko twifuza gukiranuka gusumba ibindi icyatuma nkiranuka rero ndiro ndi kugikora mbivuza abayobozi banyumva mbahaye ubwo burenganzira mu izina rya Yesu amen